kuburyo umuntu azagataka man ari mu bitaro agataka ati ndimo ndaribwa ndababaye ugahita ubona abantu 10 bahise baza baravuga ati uyu ni pranka arimo arashaka kwiba abanyarwanda arimo arashaka amafaranga yego shintu gese cyane mbaba barinze bashingura Dorimbogo hari abantu bari muri diaspora batarimo kwemera ko Dorimbogo yapfuye urumvikana imana niba Fabrice imyaka 15 aza akavuga ngo nzavuga imana kuva mu gitondo sasana ni mugoroba nzahamya kugira neza kw'imana we afite impamvu imyaka 5 tugenda uje ukururuka hasi Fabrice kandi byose urabyibuka nk'ibyabaye ejo ndabyibuka nk'ibyabaye ejo yego hari ikintu nishaka kuko mu buzima bwanu ukibagira Yeah, yeah, very normal people out there. Yeah, call me a good bad boy, shout out to believer champion, monster conqueror for you. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, cut boom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the ex of a ganza. A number one rapid test boy. I live the life I love and I love the life I live. The top shatter, number one young king, Fabu Fabrice, Nyonguru Fabrice, a.k.a. Mastermind, a.k.a. Young Kid, a.k.a. Mastermind Young Kid. Ya man, jee Fabrice mufata kabisanga Mastermind Young Kid. Jee ndari guha ya jazina kabisi. Sawa chana, biru mvika na pe. Bimeze bitese Fabrice. Bimeze ni zatu. Kuro kumi? Nda kumi nda ho, nubugana nga bugaraj. Itzige anu kubu mreko kurinje no mfa kubugaraj. Mfa bugaraj? Wow, I like the spirit, I like the energy. Ebana duherukana yego TV show itaragira ibibazo ngo ive ku murongo bayibe ariko ubu ngubu yamaze gusubira ku murongo tumeze fresh hanyuma nyamashake bimeze bite yego nyamashake bimeze neza du mumeze fresh ni kabisa du ariko nyinda bona barakuze wana duhuye waranakuze wana ntabwo ko duherukana umeze ariko birumvikanaga nabo ariko abantu bajye banamenya ko umuntu agenda kura mani bajye bamenya ko hari ibigano bo warakoze ukiri umwana ukiri muto y'ukuntu bajye banamenya ko uyu munsi Fabrice arimo kugenda kura nijwi ryarahindutse mu byumve birumvikana ese ubundi nibiki bimaze guhinduka kuri wowe Fabrice nk'umuntu kugira ngo abantu banakurikije ikiganiro bamenye ko urimo kugenda ukura cyo nabonye wowe ho muremure na nijwi jwi ariko umva mbonye naga rwo wivugishwa gutyo byaraje tu ushidukurimo kuvuga gutyo n'ushuri kandi kuva gutyo narazanye bwanwa buri he nago burazane zariko buzaza nazanye n'incyako muri rusange Okay. Wazanye ni nshako aha? Muri rusange. Bitari muri rusange wazanye iki? Ariko. Yese nziza pe. Fabri. Bitari rusange. Tugiye muri rusange wazanye nshako aha. Bitari rusange. Niki kiri kintu wameze? Wazanye iki kigaragaza ko watangiye gukura? Imvi. Imvi se ziri he. Zirimo neza nuko butaziruje. Nuko mvuye kwigushisha bagata badukura. Ah, watangiye kutuzoza nyimvura umwana ukiri mutoya. Eh, ikize abantu ko amafaranga nyina bari kuguhumura. Ubu naba nahuye na yago amafaranga namumureho. Fabri. Karame. Nongiye kwishimira kukwakira kuri yago TV show. Kandi ngira n'abarezi banye na bari bakwibiye TV bakarindagire. Aba tipi bari muri ino siku iki bafite umudimo mu Ne warabibonye n'umuntu ushe Dorimbogo nje duhuye namwishye akanjye na riba ariko nawe yagiye oya se rega yego no se Dorimbogo baramwishye come on rega yego njewe ukuntu nzi Dorimbogo inshuti yanjye ntabwo ari ntabwo kirari gifuke ari kiri ku murwe yego hari behind the scene bi ihari hari ibintu twe tutaza ariko dukeneye kumenya nubwo Dorimbogo abantu benshi batazakurikira ariko tugomba hari behind the scene iri nyuma kandi Fabri Dorimbogo kubijyanye n'abantu bakoresha social media kwanavuga ko abarirwa mu kiciro nk'icyo na urimo cyo kwintertaininga abantu kuri YouTube kuganiriza abantu bakishima you get so muri make wenda turaza no kubigarukaho cyane ku by'urufu rwa Dorimbogo nabonye hari abantu batangiye kwandika mu comment ngo ni runaka ukurikiyeho ngo ni runaka batangiye kujya nkaho batangira kubara amazina y'abantu ngo barimo bakurikiye waruvuze ku bugome n'ubu rega yego reka nkubwira abisi ngiye namaze kubabona na muntu mwizubaho yego sinwe kwesha na muntu mwizope yego nago nakubesha na muntu mwizubaho No wa undo afite gakwari mwiza nyuma haraza kaza kaba mubi isura igahinduka ukajya kumva afite mindset itandukanye n'izo yarafite n'andu uzasanga umuntu ari gukora ibintu bibi afite ibindi bintu birimo muri mu mutwe ugasanga umuntu agiye kwicundi umuntu yibye ndi cyano
nukubera iki wakoresheje imbaraga zawe aho kwiba abandi ugakoresha imbaraga zawe ugatera imbere kubera iki abantu bakoresha ibintu by'abandi kugira ngo bo batere imbere umuntu ujya kwiba ya TV show uzi ko yayivunikiye ayikoresha akazana ibyo akagenda hamwe na hamwe atagiganya igihugu gitandukanye akoresheje esanse ye akoresheje imodoka ye amapine agahinduza umunsi ku wundi noneho ukaza ugiye kumwibacana abana b'abantu muteye ntuvugisha ukuri nzakubwiza ukuri uzaba ariko nakubwije ukuri naje nabwiye ati mujye mucunga iminwa yanyu ibintu muvuga ntabwo aba ari byiza abantu bavuze ngo Donny Bongo ari kwirwarisha none mubonye umusaruro uvuyemo se niyo mpamvu abavuze ngo ni prank ntarajya avuga ngo kino kintu uhe ahubwo uyu munsi kintu turi buze kuganiraho umbabarire Fabri tuze kugana ku kintu cyitwa prank kimaze kwica benshi kimaze kwica benshi Fabri sinzi niba nawe utabibona ndabibona ku buryo umuntu azagataka man ari mu bitaro agataka ati ndimo ndaribwa ndababaye ugahita ubona abantu icumi bahise baza baravuga ati uyu ni pranka arimo arashaka kwiba abanyarwanda arimo arashaka amafaranga yego sinu gese cyane mbaba barinze bashyingura Donny Bongo hari abantu bari muri diaspora batarimo kwemera ko Donny Bongo yapfuye birumvikana kubera iki kubera mwebwe ibicucu mudafite umutwe utekereza yagwa umuntu uri mu diaspora uri hanze mwaravugisha ukuri mukavuga ko arwaye baba baramufashije agakira ariko kubera ibintu byanyu bamwe by'abagabo mujyana ku mayoutube mukavuga ibintu bidafite 12 mwivugamo uziko bitazarebwa cyangwa bivuga uziko bizarebwa mu gihugu cy'iwanyu gusa uvuga uvuga ati umuntu uri muri amerika azareba video yanjye nkuze yabaga warakoresheje umutwe wawe ukavuga ati Donny Bongo koko ararwaye ukuretse kuvuga ayo magambo uretse kuvuga ayo magambo ngo muri gukora prank pranka ni ibiki mana ubuse pranka kwitumye ubuzima bw'umuntu bugenda ariko mu kivugisha ukuri b'abantu bari hanze bari muri diaspora kuvuga ati koko ararwaye pe Donny Bongo ararwaye tumufashe njye mbabwira ngo ahubwo ati njye narishinganishije ku bantu mukurikira yego TV show nongere mbibibutse kuri uyu munota nta pranka nimwe ngira ibi biboro mwirirwamo na muri showbiz babona bagiye gutsindwa bagahita babyita pranka ngo ni pranka zanjye nta pranka ngira mbibasubiriremo nta pranka ngira nimwe nubwo bari bavuze ko uca nari ngo wayigurishije si wabibonye Fabri kuca nubwo ngiye yigurishije ngo uca nubwo wayikuriyeho ni gute umuntu yikuriraho cyane azi ko umutunze azi ko umugabo uri kimutunze kimwishyurira inzu kimwishyurira buri kimwe cyose kuri uyu muryango yego ngiye ibintu bijya bimbabaje abavandi ikintu siko kigutunze none umureza agiye ku mayoutube aratangira aravuga ati ngo urabizi ngo ufite amakuru yayo ibyo binyoma mwamuri niyo mpamvu wabafunze nk'amwe bantu mwamuri kuvuga ibyo nta kintu igihugu cyahomba n'ubundi abari inzererezi baba bajyanye muri gereza kuko n'ubundi nimba uvuga ngo umuntu ariko ntabwo ngiye bijya bimbabaje abavandi nimba wowe ugenda ukifata ati ngo yago ngo niwe yayigurishije cyane niko tugurisha ikintu nta yindi ufite uzi ko cyane aho umaze uzi ko abantu YouTube ubwayo yumva ko uri mu bantu bayo none wowe a human being turetse no kubyinjiramo cyane Fabri turebe ubuzima bwa Fabrice bumeze gute kwanza hari benshi by the way nawe baba baraguteza iminsi n'ubwo ukiri na mutoya narababwiye ngo Fabrice bimwe mu bintu Fabrice azira bamwe banamwangira kandi abenshi ni n'abantu bakuru nukubere ko Fabrice afite ubwenge nta kindi Fabrice mu muziza umuntu wese ugize ubwenge washaka kumukoresha ibintu yaba atemeranya nawe uhita umubona nk'ikibazo ubona nka stranger urabyumva Fabrice rero imiryango myinshi cyangwa ababyeyi benshi mutamukunda nzi impamvu mutamukunda iyo mpamvu ndayizi nawe uri mu bantu bajya batega iminsi kandi ukiri n'umwana noneho wowe watangiye no kumenya umuntu ukiri na muto dore n'iki n'iki ndabona n'umutwe warakuze urimo uragenda unakura noneho umutwe urimo uragenda ewana niba wafungaga umutwe bwo ubigiye kugenda byikuba kubera ukuntu sosiyete nawe iyo social media urimo irimo irakugaburira ibintu bibi nta magambo meza bakubwira ngenge mbona ibiganiro wakoze nkabona nk'abantu ariko nk'iki cyane ngibiki ariko ibyo ntuma mwandika muzi ko bigira ingaruka ku bantu ibyo ntuma mwandika bibi ibyo ni bibi muba mwandika mu mwari muzi ko ururimi mwari muzi ko indimi zacu zirema na bibiriya bivuga indimi zacu zirarema iyo twe tuyeho ibintu byiza bitubaho iyo twe tuyeho ibintu bibi bitubaho niyo mpamvu yego nshaka kubwira ijambo rimwe abanyarwanda bavandimwe mureke dukore ikintu mu gihe cyacyo mureke dukore ikintu mu gihe cyacyo impamvu mvuze ibi ntabwo ari ukuvuga ati ndikubigisha ntabwo ndikubigisha ndikubabwira ndi muto ariko mfite akantu mu mutwe ntabwo ndi muto nereya ndi muto ariko mfite akantu mu mutwe kabisa niyo mpamvu nagira ngo munyumve twumvikane tugendere mu murongo umwe bareke kumva ko ari bakuru mureke kumva ngo muri bakuru ngo ntabwo wakumva ikintu njye navuga kandi yago nanashimira perezida wa repubulika y'u rwanda muvandi kabisa perezida ndamushimira cyane
niyo mpamvu nyuma y'ino mwana dusengwe mu juru president niyo mana yanjye kurikira kuko iyo ndyama nkabyuka na misiri ndumva ku mutwe wanjye cyangwa mu gutwe kanjye mitavuga ati inshallah president karyose wow ubundi aho niho nshaka kutuza kwinjira Fabri nshaka tuganire ku buzima bwa Fabrice Fabrice twamenyanye afite imyaka 11 ngira ngo ubu icyo gihe tumenyana twa ntufite nka 11 era duhura bwa mbere wari ufite 11 ubu ngo Fabrice amaze kugira imyaka 15 by the way wavutse hariya ryari navutse 2009 eshanuzwa gatano ubu wagize anniversary congratulations happy birthday again urabyumva eba umuntu agomba no kugutamo ngenda za gutamo nakantu gato ya mwubwire ati ugende ukomeze kwishimira nubwo kwezi twakuvuyemo kwawe ariko giye uyo duhuyira bize urumvikana nyamvu burankwimera niyo mpamvu gena n'ikintu naguhisha niyo mpamvu ikintu cyose mpa ngomba kuvuga umwumva nahandi hano akivuga nzanyenza nyivugira hano kuko ndabizi yagora kurikiranwa tu eh urakurikiranwa muvandi asante sana kuko narayibonye ikigano cya mbere wakoze nyine ubwo ari acano yawe abantu baravuga ati sha ni byiza du kuko yego njyewe numva abantu bihishemo twubwacu turi abantu ariko hari ibindi bintu bitwishe uyu mubiri ntabwo ari uwacu turacumbikiye hano ku isi ushaka kwica dore mboga ushoka mukurikira niyo mpamvu isi turacumbikiye wigira nabi mugenzi wawe ubona ko ushaka kwapfa izi turacumbitse yego njyewe ikimenye imenye ibyo ngo wemere ko rega turi ku isi ari icumbi n'amazu tubamo n'amacumbi mugenzure murebe hafi ya mwese amazu mu bandi Kigali ya muracumbitse abenshi muracumbitse avukire nibake murabizi abafite amazu ya bano KGL murabizi abenshi muracumbitse niba bwiza ari icumbi rero rya twese tukaba tunafite n'icumbi mu mujyi wa Kigali ducumbitse mu mazu atari ayacu yego njya nemera ijambo mwanafunzi yavuze mwanafunzi ubwira muzi ndamunzi njya numva ijambo yavuze ati twubaka amazu ya biliyoni imwe zikazambuka zikagera mu kirere ariko zigaturwamo n'abantu tutazi cyangwa kajya bumva izina ryari ko mutarahuye niyo mpamvu isi turacumbikiwe uzubaka uruzi runini kandi ubwo ijambo ry'imana rimwe riratambuka kuri ya gotv show mukomeze mutega amatwi Fabrice ubwo ijambo rinini uruzi runini nyine wubatse urikumva ruzaturwamo n'abantu utazi batazi n'izina ryawe uretse ko bashaje bakumva ngo nyiri nonzo ariko nibazaba bakuzi no mu kumafoto bazajya bakubona avuga ati nunya naye mbwaze niyo mpamvu bavandimwe mureke dufatanye tukubakora urwana rwacu dushyire hamwe njya nkundi ijambo rya perezida ngo tushyire ku gipfunsi gipfunsi cyacu tugihamirize twubake urwanda rwacu perezida tuyobora turindira umutekano w'ibiva hanze natwe turimo imbere twubake iki gihugu cyacu nawe turindire hanze natwe igihugu cyacu tukiyubakire turimo imbere kandi ngo mbarimo mbaje umuzungu n'avanze atavuga ati runo rwanda ko ngiye kurubaka mwinzu ariko naje ngo runo rwanda kumva amakimbirane ari mu gihugu akumva abantu bari abantu bararyana abantu baragambanana zahita avuga ati ino gihugu n'isi nakibamo reka tuvuge perezida ntabwo azamenya iby'igihugu cyose tumufashe tuvuge ati perezida wacu reka tugufashe natwe dushyireho akantu ku buyobozi bwawe kuko na manda y'ubu ngubu niwe ugitoye aziyamamaza kuri 11 kabisa niyo mpamvu aziyamamaza kuri 11 kwiyamamaza gute nako azarahira kuri 11 z'ukwezi kwezi z'ukwezi kwa munani kwezi kwa munani urumva ko Fabrice n'amakuru aba ayafite abari tayari Fabrice abari tayari Fabri ku myaka ya 11 duhura ku myaka ya 15 uyu munsi ugiye kutubwira ibintu byahindutse ku buryo uvuga uti kuva kiragiye kugeza uyu munsi nahindutse ibi nibi ubugenye n'imibereho yawe ubuzima gukura ishuri mbere na mbere ndashimuga bita Samugakira urakoze cyane tumushimire cyane Samugakira ahantu ari abyumve ko tumushimiye kugeza ndamushimiye pe yago munambaye neza ngutya kubera we ngiwe nkarariwe after uzabana afite iwe mu rugo agaburira hari n'umuntu tujya tugira wo gutumira abana bo ku muhanda tugasangira iwe mu rugo agateka frite agateka inyama bose bakarya twangira tukananywa twangira abandi bana bakishubira mu ngo zabo wibuke uwo muntu witwa Samugakire nago izo nkuru ze zizwi ko hari abana afasha ariko hari abandi birirwa aho kuri social media basaze ngo bafashe abana niyo mpamvu mushimira cyane yatumye n'inzu mu rugo bayubaka bayidaye nzo mu rugo ubumba mu yo nari Kigali ni ukubera we yatanze ubutumwa Gakire reka tugushimire cyane umwe mu bajene bareze bano bana harimo uwitwa Gasoji harimo uyu nguyu Fabrice n'abandi benshi batazwi baba bari ku muhanda bakabikora ku mihanda bakabazana iwe mu rugo akabagaburira akabambika niyo mpamvu mushimira navuye kure kubera we twicaranye hano kubera we ariko niyo mpamvu uvuga ati nshimira na mama wambyaye buriya mama bagomba kuza imbere niyo mpamvu yago ubu kuva ubwo nari mfite imyaka ubwo biri n'ibintu bya 2020 tu nibwo twahuye kuva icyo gihe ibintu byinshi byarahindutse kuri njyewe narakuze ijwi riragenda ijwi ry'abana riragenda ziry'abakuru
ndakura ndororoka mugano abandi ngo nukororoka ndororoka none ubu ngunda hagaje n'umugabo mu bandi nose wari wororoka kororoka ko ari ukubyara wo yibona rororutse yego unako kororoka iteka ryose ari ko barabyaye kororoka nuko ufite emotion ejo wakuze muri wo umwende gukura nako arimo myaka yago hari giye ukuje mu hari giye ufite myaka ariko namutse nawe yeah ariko gasanga mwana basobanurire basobanurire hari giye ubushanga ufite imyaka ukiyemera ngo ufite ubwenge ariko vide mu mutwe nta kintu kirimo ariko gasanga mwana y'imyaka 15 arakubwira ijambo rikakubaka n'amvuga ati babye komeze tubwire ibintu byahindutse ku buzima bwawe ku mubiri wa nyine dukomeze twumve warakuze narakuze uburyo bw'imyororokere wo usobanuye uburyo bwawe kandi birumvikana gukura muri wowe imbere ukumva ubu yago niga mu kigo cy'ishyira 120 wow kuri semester Saint Matthew's Nyamasheke cyemera n'umushingano inyora ifuto ni unyishyurira ishuri ruye bakicukira ni unyishyurira ishuri ni wow ubu cyo nyiza cyo gihagaze gute yago mu magaze neza mu cyongereza pe umuzungu yavanze nkamuvugisha akagira ngo biturutse mu gihugu kimwe kandi ngende mu munyafrika ndo munyarwanda I like the spirit man I like the spirit mwibuke Fabrice ane yavuye nyaboneka abantu nibicara hano bakavuga story testimony yaho bavuye nimukabumve nk'abarimo gutera gukora ubusa Fabrice arakubwira ngo mugiye muri ikigano twakorenye cyambere abwira ati ngiye narakamba kambaga hasi ngenda ntazi ko nzanahagarara ye story yo ndayibuka yose aho niho ubundi umuntu agomba kuvuga ati niho nahereye ubundi buzima bwanjye data kanyanga kanshi gakavuga ati nago njya mbyara ibimoga sibyo ngendesha ikibuno ngagendera hasi ukajya kona nkavano nkavano ngagera ngagenda nka kilometero n'ikibuno ahantu umuntu nagenda n'amaguru ngahagenda n'ikibuno nawe ushyira mu mutwe w'umubyeyi kubona umwana agendesha ikibuno imyaka 6 yose nagiyinze ikibuno imyaka 6 at the will of God muzungu ancaye hajya ngo yangunze ajya kumvuza ubundi umugabo ndahagaze nanye wow. Ndahagaze kubera Imana gusa niyo mpamvu wow. Ngomba gusenga Imana iteka mu gitondo saa 6 na nimugoroba iyo Mana yanjye yankoreye akazi kose urakoze cyane Fabri urakoze cyane abana bakiri bato abana mwese muri munsi y'imyaka guhera ku myaka 15 kumanura mufite ikintu gikomeye mugomba kwigira kuri uyu mujeni twa Fabrice Fabrice yaraje kuri social media abantu bakuru ababyeyi bakajya bamutuka ababyaye abatarabyara bakajya bamutuka iki cyana gifite ubwenge gishyanuka reka mbabwize ukuri Imana hari abantu yagiye dushyiramo ariko mutigize mumenye impamvu yabaduhaye uyu mujene ni urugero rwiza ku bana bakiri bato mugomba kubaha Imana mugomba no kuyitinya Imana mugomba kuyimenya mukamenya Yesu mukamenya ko ari umwami mukamenya ko ari we mwami w'ubugingo bwanyu ari we mwami wanyu Fabrice arimo abivuga neza nabwe ngo kuri ya go TV sho twe twigisha urukundo twigisha n'ijambo ry'Imana tuzakizamo tubabwiriza ijambo ry'Imana niba Fabrice imyaka 15 aza akavuga ngo nzavuga Imana kuva mu gitondo saa 6 nimugoroba nzahamya kugira neza kw'Imana we afite impamvu imyaka 6 ugenda uje ukururuka hasi Fabrice kandi byose urabyibuka nk'ibyabaye ejo ndabyibuka nk'ibyabaye ejo yego hari ikintu nishaka kuko muzima bwa nuki bagira nawe mu mutwe hari ikintu uvuga ati kintu nago nazakibagira niyo mpamvu nanjye ikintu cyambayo ibaze imyaka 6 kuva ku mezi ukagera ku myaka 6 ugendesha ikibuno imagine nje niyo mpamvu nshimira mama wambyaye imyenda yanguriraga buri munsi birumvikana ko yabaga yacitse nawe ni ibintu utekereza mu twati imyenda yabaga yacitse ubwo buri munsi nubwo banguriraga imyenda cyangwa bakajya kudoda bagashyiramo ibire mu myenda none mwebwe mukaja munza naho ubucucu muri kunuka umuntu ava kure bavandi mujya gutuka umuntu umuvuga ati so umuntu avuye he ageze navuye kure mu dojo life is sweet bavandi sibyo njye nuko arajyuza umenyera izo joke zanyu narazirambiwe kuzi kambwa ngo kuzi ukanitaho ngo uvuge ngo ufite urunwa urunwa se rurenze ibyo naciyemo imyaka 6 avandi mureke tubabwize ukuri mubyumve kandi mushyire mu mutwe namwe ngo mfite umunwa imyaka 6 nigendesha ikibuno mama ajya gucisha urukamwa ngo mfite umunwa se uwo munwa aranunze ubu mfite inzu yanjye ngeze kwa perezida kubera umunwa wanjye none wo no gutambuka imbere yaho uhaca muri kilometero yaho ariko nge narakandagiye kubw'amahirwe na madamu Jeannette Kagame aranerura ariko wowe ubu ni nka Babiloni igendera mu muhanda kabisa niyo mpamvu nzakubwiza ukuri ubabare ko nakukubwije nzakubwiza ukuri ubabare nabikubwiye cyangwa se wishime nabwo wabyumvisha ntamvu yagongeye ubu nta mwana w'umuntu ngitinya mwana w'umuntu ufite papasi
ndagutinya se urangaburira wenda sama nuncho aragutinya kuko ari ungaburira nwo se ndagutinya ngikoze ari kwa kane nubundi shaza sazide iri nishaza iri nishaza kabisa babwire iri nishaza kabisa yewe narimba fite ubuga bariko iki kicuro twari kuza kugigera muri buraje kugitwindiza mu tutaragerayo kuko nange aho hantu ndaje kwatinda ko nino tuza kugana n'ibijyanye na prank byo kubeshya abantu gasanga abantu bangiritse imitima urabyumva umuntu aje kuri social media yango mumufashe mukaje kumutuka mana ariko ubundi abantu ngiye nibaza ikintu kimwe ngiye nibaza iyo umuntu akoze ikosa kumuhana n'ukumutuka ezigogo cyangwa ubundi mu muco nyarwanda guhana umuntu waramubwira guti ye waraburije oya wogiye numubwira amagambo natumva itumubwira ati we ubundi se nakwingigaga aza ati de ena zumva ko amagambo amubwira gara ari ukuri ariko se for this time umuntu naza kamugate ngende umubwira ayo magambo yagri komeza twibwirira ibintu byahindutse ku buzima bwawe tugere ku myaka 15 yawe none duse tuninjira muri progress y'ukuntu amatora campaign zabaye uri mu bambere uri aho hafi kabisa uvuga uti umukandida wanjye ngomba kumwamamaza umukandida wakaza no gutsinda wana mwamamaje akaza no gutsinda uyu munsi ukabugishimangira insinzi uvuga uti yo tariki 11 tugomba kuzaserebura noneho yansinzi babantu mwese twe turi ubundi ubundi abaga nzanye n'abayobozi menshi ba Kigali tariki 11 mu ijoro bari kuranya ngo duturikije umwaka kandi ari celebration yo kwimika umwami wacu Paul Kagame ndamwemera yago ndamwemera pe ariko favori tubwira ibintu bitanu bituma wemera Paul Kagame his excellence Paul Kagame icyambere nubwamba za vene nabivuga icyambere dukubite nka bitanu by'ingenzi nawe uvuga uti icyambere umutekano tugejejeho icyakabiri amazu meza ari mu gihugu cyacu icyagatatu na ukirwara bwaki icyakane ubu ngubu twese tubayeho neza icyagatanu Rwanda ni rweza pe. Icya gatandatu nuko nje kuri nje yanyubakinze. Wow. Dukomeje wabibona? Nayibona. Kandi buri kintu cyose wagenda unagisobanura n'impamvu yacyo. Nagisobanura. Yego, atari nibyo ubu ngubu nubona uvuye iwawe ukagera ku kazi ugiye muri kaburimbo uvuga ati perezida ni ukubera wowe. Kabisa. Basi ko nicyango gutuvuga ngo ni mu cyaro harimo kujya mu kaburimbo. Wow. Niyo mpamvu naje kugasanga na perezida atabayitaye muri ino mijyi yanyu abayitaye mu cyaro kuko niho haba hari abaturage beza niyo mu mujyi mwebwe n'ubwanyu mwe muzayikorera bazajya mu cyaro ajya kureba ati bimeze gute hariya mu baturage banjye abaturage banjye bameze ute za nshuti zanjye zimeze ute niyo mpamvu yego nimba ushaka ko twese dutera imbere kwirinda amagambo y'abana b'abantu kuko amagambo y'abana b'abantu yagosaza Fabri ubu kugeza ubu ngubu kano kanyu ubu ngubu papa wawe ameze gute yabona ibyo umaze kugeraho n'ejo ndi twarahuye amasinks wow hehe mwahuriye yari aje iri iwacu akora amafuka amasinks ijana magana atatu aje kugura ngo iki yarambwiye twaranaganiriye tu ariko njye ntabwo nabwiye ngo papa iyo jambo riva kure yago hehe uri kubona umubyeyi ukamubwira ngo papa yaranaye mfite ariko nubundi abari umubyeyi tu brady nyina amaraso tu kandi mfura n'inkasa ubwo kuki utamubwira papa se kandi wumva nyine umaze gukura yego iryo jambo ryamva kure mwaganiriye gute nonese muhuza gute nonese iyo mugihura akubwira ngo iki mugo mutwanahora pe mutwanahora kuko njye njya kumusura tu atuye arakagugu hano muri Kigali atuye muri Kigali rimwe 2022 sama yagiye no kumukoresha ikiganiro niba nibeshye yagiye kumukoresha ikiganiro wow avuga ngo iki se yaravuze ati nyine yaranyihakanye nanone tu avuga turamwara ntabwo ari uwanjye tu ariko nyine bibaho nose wowe uri shuwa ko ari papa wawe nyine Fabri utagendeye wenda ku byo wabwirwa n'umubyeyi wowe uri shuwa ngenda ndi shuwa kuko nagwambwira ngo umwana mukuru wo mu rugo n'umwurikira ba papa wabo n'umwe ariko ngirimo hagati wasanga papa wacu somo yago uri kumva ibyo ntibishoboka cyane ko yaba yaragiye amaze guterinda mukuru wanjye akongera akagaruka agasanga naravutse agatereya murumuna uri kumva ibyo ntibishoboka ni urimo hagati kandi ubanza n'umwurikira papa wabo nyine n'ubu ngubu ni gute ngiye utirimo hagati ntamwe ngo wose data mama ariko abakubwira ko ari papa wawe yego n'ejo bundi yamubwiye ati ame nimero z'irangamuntu zo nzishyire ku ifishi nzakora y'ikizamini cya leta arazinyima
hanyuma abantu bakirirwa kuri social media bagutuka batanazi ko icyo gikobere nacyo gifite niyo none no mpamvu bwiye ati banyarwanda mujye mujya kuvuga umuntu mumenye aho yaturutse yego mujye muvuga umuntu mu muvuga nabi pe nje kumvuga nabi nacyo yabindwe kuko nago ngaburira kumvuga nase ko kibi nuko aze kankubita urushye amagambo aravuga gacana gatambuka cyo nuko aze kankubita urushye ushyirwa rwamfataho amagambo yo nago yamfataho murumva igikomere umuntu abagendana nacyo ariko mwe yumva njye mvuga ngo uyu nguyu ngagira amagambo ngo abivuga nabugabo nibo bayafite ababivuga yago nabo bafite amagambo nuvuga ngo mfite amagambo ujye umenya ko nkubye nka karindwi ndashaka kutubwira ikiganiro wagiranye na papa ubwo muheruka navuze twarahuye amafaranga 500 ariko warayafashe nawe usiga amafaranga ku nzira yago nawe usiga amafaranga ku nzira nawe pe aka kantu gatsibire nawe ugira se usiga amafaranga ku nzira warayafashe nuje nari kuyareka umaze kuyafata mwagiranye ikiganiro kimeze gute twaraganiriye yari ibere no mu kabari tu nubwo twavanye byinshi yari ari kumwe na mama nyine mama we baracyavugana baranacata bize niwumva ko ari umuryango nago baracata tu baravugana bagacata iyo haje cyangwa guma mama ajya kumureba bakavugana bagacata bavurega n'umuryango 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 uko byamera kose rega uriya ni papa wawe nyine ubwo bizarangira n'ubundi azakomeza kuba so n'iserega ubwo ngo ni papa wawe niba mama wawe bagicata baracata nyine birumvikana tu birumvikana ariko Fabri ufite ishaza rikaze ishaza ryawe naryo riratwite walayi uzwi ishaza ryawe naryo rifite amashaza ufite ishaza ritwite rifite amashaza none ese ni ukuyirimbura tukayirimbura tutayikozeho hanyuma namwe mwayirimbukiraho twe ntabwo tuzayirimbukiraho abanyarwanda twe tuzaguma kuri ino si yo yararimbutse nyarwanda cyagiye imana izaza kurimbura isigaye tuvuga ati kiriya gihugu reka mbe nyihoreye ukajya kubona ibintu ushaka kubaka imitima y'abanyarwanda ubicishije mu ki ndashaka kubaka imitima y'abanyarwanda mbicishije mu magambo yanjye no mu mana data dusenga urakoze cyane kandi imana ni ukuri muri make ubwo ufite ukuri ibyo uvuga birimo ukuri birimo ukuri urakoze cyane twikomereze ku myaka ya 15 igihe cyo kwamamaza umukandida Fabrice yari ameze gute wiyumvaga gute kiriya gihe yego nje kizakubwira umuntu akubwira amateka no umuntu bitame akarekanya mishe kahuri samoya narumvise mu president sasinya mashike sa munane z'ijone ndi hano bitamwe ryaje wow ndi kuvuga ati nago nabura none ndagenda nje kureba umukuru w'igihugu yarare ndavuga ati wow nago nabura kujya kukureba turakomeye cyane wow ujya kumureba ujya kumwamamaza inyamasheke wari umeze gute wiyumvaga gute nagiye tu ni kintu cyambaje no kubona tatu uyu mwaka umwambujije gutora yago narababaye kubona atarashyize igikumwe cyanjye ngo nanjye mvuge ati ni Paul Kagame ariko ati dende nyine kimwe n'abandi bana bose uhagarariye ariko babyumva hari n'abandi bana barize nge nabonye amavidewo y'abana barira ati ngiye mwambujije gutora Paul Kagame kubera iki mwambujije gutora iyo ni leta nyine barayishyizeho ati 16 ufite irangamuntu nyine bayemeye gutora koko harahandi hantu uba wanditswe ariko twe byarakubabaje kuba utari bujuje imyaka ngo witore byarambabaje pe nge ntanga kubeshya kuko ntabwo nabigumana ku mutima ariko byarambabaje waw ariko ujya muri kampeni ujya kumwamamaza byari byifashe gute nagiye muri kampeni byari bimeze gute wiyumvaga gute feelings wari ufite yego nari ndikumva ndavuga ati yo uzwo washobora nko kumva mu ijwi ry'abantu 200 bingahe biri nyamasheke ugasanga ijwi ryanjye niryo rireje kubera urusaku bazi ko navuye nasaraye navuye nasa navuga ati utamutora ninde urebye amashuri yatugejeho amavuriro ibiki byose imihanda amazu buturara neza dufite umutekano ibigo byo hanze nta muntu waje tuvugira uravugira igihugu cy'abanyarwanda wowe uzate igihugu gifite urwacyo ririmo ku isi kandi ibindi bihugu usanga bifite indimi nyinshi kandi bivuga neza ku Rwanda twe dufite ikinyarwanda cyacu kitazwi n'abantu uzane n'ururimi rwacu ntabwo rwumvuga n'abantu abo aribo bose twe twiga igifaransa tukakimenya ariko umuzungu kugira ngo azumve ikinyarwanda biba biguye niyo mpamvu twe turitandukaniro ry'abandi bose waw ubudasa bw'u Rwanda nizere ko mwumvise none biciye muri Fabrice nizere ko mwumvise ubudasa bw'u Rwanda ikindi yego ngo bagushimira Paul Kagame no muri kampeni ibye numvaga nabivuga nyine nuko navuze ati reka niturize mbigumire ku mutima wanjye
mubindi bihugu sanga ari mwinambara mubindi bihugu mu matora abari mwinambara yego ako twe byabaye mu mutuzo baratora batora baramamaza none n'ejo umuntu azarahera kandi mubindi bihugu abari kurwana bafayitinze nacyo batakoze ariko at the end Rwanda rwacu twe tuhagaje Fabri duherukana wowe warakoze igisigo kuri nyakubahwa none iyo wakivuga ngo gikoraga mu ijwi ritoya kuri ino shuro niba ukibuka neza amagambo ari waranditse muri kira gisigo wadukubitiramo akantu gato n'unarya jwi rinini ryawe aha aho katari nibyo kambatesha kumuvuga ngo gatawa president yego nge nitwe ndagabiga muzindaga mu kake masheke ntware muzindware mu murenge wa Kanjongo toraporoka mu bwo zigiye gucacongira avugura igihugu cyacu mu burenzi ndetse no mu murenzi ndetse no mu bukungu bw'igihugu tereba ibyiza tugeje amashuri turiga mbavuro turivuze indege mu kirere mu modoka mu muhanda udufite umutekano na ukirwana ngo anembere mu nzu yakatsu yacu yaravuye badacurira ganje kinga mu Nyarwanda iri kwisonga shacyo mutume tukagiye gikoni twashimize sinakubwira toraporo kagame tubuga ati mwishimi yatabaye abatutsi muri genocide aradutabara yatabaye benshi none ububatse igihugu cyacu mureka tumutore kandi tumukunze twibuka aho yadukuye twibuka urugendo yakoze avanza aje mu Rwanda aje gukiza igihugu cyacu ngo tutamutore mu buzima bw'igihugu cyacu twibuka ibyiza yadukoreye twibuka beza yatuzaniye twibuka iterambere yatuzaniye twibuka amavuri yatuzaniye amashuri yatuzaniye none n'abana bariga bariminuje bagafata diplome bakajya kwiga hanze kubera ubuyobozi bw'igihugu cyacu isumva tariki 11 kuri celebration urumva uzaba witeguye gute ahantu uzaba uruza bameze gute uzaba witeguye ku celebrate insinzi gute nzaba niteguye pe yego nzaba niteguye cyane kandi nta kibazo mfite nzaba niteguye kuvuga ati president wacu jya kunguma bungiriye buri gihugu cyacu ureke bari abaginga bari hanze bari abadukoronije kera batazi aho u Rwanda ruzagera ariko ngo turahagaze cyane ureke type baje bakoronije bana kavuga ati ntacyo twakigezaho kuturahagaze dufite amazuma ni dufite convention dufite iki dufite stade yaruzuye dufite big arena byose birahari yeah hahandi habereye ibintu bibi uyu munsi harimo harabera ibintu byiza genocide habereye abakoroni baje kudukoronije genocide raziraba Perezida azava hanze ubwa mbere rwabugiri n'uwakoze akazi ko kwirukana abakoroni perezida nawe akora akazi ko kwirukana genocide mu gihugu cyacu bayirukanye genocide yabaye iminsi si iminsi ijana iminsi ijana yego ariko bayirukana si iminsi si nabona iminsi ibiri byara si bya iminsi ibiri bari barangije genocide mu gihugu ngawumva igihugu cy'uturere 30 bakirwanirira mu minsi ibiri ngawumva urwo rugamba bakoze ni ahari udasinzira ukavara ukagera inyamasheke utarasinzira kabisa ariko kugira ngo twe tubeho tugire ubuzima bwiza true that nge sinari imari muri cyo gihe ariko nzibigwibye kandi rabyumva nzanabiririmba hano hose nzabandi nubwo nzaba ndi mwumva nzakanguka mvuga ati toraporo kagame wow ibyo byose message yamaze gutambuka kandi abana bose ahantu bari ngewe iyo ndimo kugana na Fabrice nagongana nawe nk'umwana ariko mufata nk'umujene uhagarariye abandi bana bari munsi imyaka guhera ku myaka 15 kumanura mufata nka hari ubahagarere kabisa ko Fabrice afite ibitekerezo byubaka igihugu kandi afite ishyaka ryo kubaka igihugu ari tayari kandi urubyiruko rwose ruri muri iyo myaka nibo nubundi Rwanda rw'ejo hazaza you get so Fabrice aho ngo tuvuyeyo nyemerera twinjire noneho mu kintu bita prank kimaze iminsi kiri kuri social media kandi kirimo guhitana benshi kirimo kwangiza amaranga mutima ya benshi kirimo kuza umuntu bakaza bakamushyira ibintu ngo ni prank ngo byari prank ngibingibi ngo byari prank ngibingi ngo ni prank kugeza aho umuntu ashobora gutaka uze ni naho uri buze kwitsa noneho ku rupfu rwa Dore Imbogo binagaragara ku rupfu rwe rwagushenguye cyane Fabri yarambabajaga yarambabaje shako ari ruri mu mpfuzi kubabaje cyane kabisa yarambabaje pe Jana kubyumva nabyumvishe ndisho ari samuduhamaga nyene we yarari cyangugo tubwira ngo vava yitaba imana ndavuga ati se umana yari byo koko kumutwara ariko ndavuga ati wari wabipanze to nyine ubwo nyine ari cyo giye kuko wari wabipanze usanaye ko ibintu byose n'umundi biba nibo babipanze kijugo gusa byarambabaje yago kumva ngo inshuti yange yarapfuye yago ari inshuti zange zikomeye ngira ngo ari no Rwanda ariko nyine kuko Imana yarimo kunzira mubwira ati izira mu bwami bwanjye ariko nyine ubu ngo byararangiye ngo yaragiye tu inkuru ukimara kwimenya wahisumera gute Fabri nicaye kwa Sam nende kwa Sam mu rugo numva umutima urahagaze kumva nge nta nubwo none nari mvuye hanze numva ari umukameramani wa Sam nyine bitagiye rimenye umuje
Niwe wabivuze ati samarambwe ngo Denbogo yapfuye. Ngo ngwiki? Nari nanje no kubyemera nanjye. Kuko hari ibintu umva n'umva nabyemera uko sama bivuje nyine ati kukana. Ayayayayayaya. Wese utekereza iki? Kimara kumva urufu rwa Dorime. Naje mvuga ati mana nyine niwe wari wabipanze tu. Ati hari hereza akaba nitangiriro. Kandi muri uko ridashira tu niko nesha mvuga ati mana muri uko ridashira. Hari itangiriro akaba niherezo. Yego. Kandi ngo nabo batipe bashira ngo ibyo bintu baba bari kubesha. Umuntu ari kwirwarisha. Ngo tu muntu irwarisha mukaje kubona abantu umuntu wambere agiye kumusura. Aravuga ati ninagaruka I Kigali muzambwira abafana banjye ko nabakundaga. Mwega mugatukumya mukuvuga ngo yego ikintu cyambaje niko nasanze ari nabo pasteli n'aba mama pasteli bari kubivuga mana. Baba ari tuvuga ngo nibo baba barakijijwe nibo bari ko. Birababaje yego. Kumva aba pasteli bazwi kutanga n'abantu. Baba bagombye kuba intangarugero. Abantu bagombye kuba. Ari n'umugore nabonye abivuze mu mama pasteli nyuma za kwicuza. Man. Ariko bibaho yego. Ibi ni ibyo dusanga imbere. Abishi. Kwagiye kumuherekeza? Ahabi ntabwo narindi. Ntabwo wagiyeyo. Hanyuma ukimara kumva ko yitabye Imana kandi ukibuka ko hari na video ze zimaze iminsi zicicikana ku mbuga nkoranyambaga asa nk'usezera. Wahise urumva ni umuntu tubuze twese uri muri creative industry ariko noneho ubarizwa nko mu cyiciro cyanyu cya entertainment ariko iri comic ya entertainment yo kuganiriza abantu bakishima bakisekera bakanezerwa kwa kuhimba turirimba abantu bakadukunda dusekeje you get naho ngo mwese marizwa wewe wahise utekereza iki wahise uvuga uti ubanza nange noneho bikaze bino bintu naje mvuga ati birakaze tu kuko hari indirimbo arafite muri studio yapfuye adakuje ibyo ni ibintu byinshi biba bisigaye kandi abantu baba mukeneye kugira ngo namwe mwishime tubeho neza ubuzima bwacu tukumva ko ibyo ni ibintu nawe ukeneye ariko nyine Imana yararamwitwa leta hanyuma abantu bavugaga ko ari prank tugaruzwa ku kintu cya prank abantu bavuga ikintu cya prank ubona kuzana ibintu bavuga ngo ni prank cyangwa kuba inkuru zarabaye nyinshi ariko ari ibyanya bya ari prank ubona byarateje iki kibi ku mibereho y'abantu bakoresha social media umuntu wo hanze yagombaga kuvuga ati si kuko vavara rwaye nabyo nahere umvuga ati si kuko vavara rwaye tukamushyiriraho 80 hajye kwivuza ariko kubirezo prank ashizeho gusa 80 ari kwikura yego niyo mpamvu ibi izo prank azanyu mubonye umusaruro uvuyemo umuntu aritaye kubirezo prank azanyu ningo utabonaga umuntu wambaye ajya kumusura ningo uti umuntu ashyira prank ari muri seru mu bavande nje yaranandwara mu bitaro by'iwacu bigerera by'ikibogoro ngo tumuna afata prank akayishyiraho umuntu ari muri serumu ngo ari prank ngo arushaka amafaranga wije papas nimba ari amafaranga ko yarayafite arushaka ni amafaranga yiki nimba wafite amatungo iwabo yago byarambabaje uziko asize n'abana babiri yego kandi nyine umuntu wese wakunda agavavaza afasha abana nabo batera imbere bakure bagere mu rwego rwo hejuru umwe ati abatipe mukora za prank mwabiretse bavande abatipe mwamacwe n'abandi mwabiretse bavande Barozi mwabiritse bicanye mwabiritse mugakora ni imbaraga zanyu mukagera ku cyicaro cyanyu mugakoresha imbaraga zanyu ukoresha imbaraga z'abandi bantu yego ndakumva cyane aho ukoresha imbaraga zanyu ngo mukore muri gukoresha iby'abandi bavunikiye uri kuza kwiberago yagwa TV show kayiba kuzuje akagwiza kumarira iki nyirayo yarayivunikiye akora imyaka inakora imyaka 5 arayikorera wowe urajura yibye kenyege uko bigendera yego mureke muganye ubwo mugabanye ubwo bugome hari ba Fabrice tugaruka kuri ba bantu ba batabyumva baba bumva ko ngo uri umwana bumva badakwiye kukumva bumva badakwiye kuganiriza ngo bamenye ibitekerezo bamenye n'icyo ushaka bona iki wababwira aba bajya muri comment bagutuka yego nje mbwira n'abafana banje bakurikiye ya TV show wanyanga wankunda it's okay nzabaho mara hari mwe yago uzano ngabona samu nzabaho ebana kabisa Fabri nge uramfite uramfite urabizi naho wanyita baje ngumbure niyo mpamvu umuntu wese wanuka ngo mfite urunwa ngo ni kigufi ngo ni giki it's okay nuka ubuzima bwabwe buza gutuka bya bitutsi birenze byo wanutse niyo mpamvu umuntu aragukubita guhoya ubuza ishe bwa izamukubita uriba
umuntu wo isi bwa izakwiba ubonde kuko isi yakwibye nta kintu sigaranye be ya free nta kintu fite kandi ari umukiruriro ufite amafaranga true that ariko kubera ko nta rukundo rw'abantu kwa ko nta rukundo rw'abantu ufite true that kaba wagiye nyine ndimo ndakumva Fabrice ndimo ndakumva cyane cyane ariko cyane kabisa mani kumera umugisha wigishije jambo rikomeye mani guha umugisha kandi komeze gukuze komeze guha ubwenge komeze guha ubwenge Fabrice ngiye nkwatuye ubwenge kandi ubwenge buva mu ijuru nkwatuye ubwenge buva mu ijuru itararye ririmo riraka cyane itararye riraka cyane n'uburigiye kwaka cyane noneho kubera ko wamaze kumenya Imana ku bwenge ufite ugashyiraho Imana noneho biba byahuriyemo ko ubwenge bwa mbere dukenana ku isi n'ubwenge bwo kumenya Imana iyo wamenya Imana ibindi byose ni inyongera ibindi byose ni inyongera abantu barimo barirwa bahemuka kubera amafaranga y'ubusa ubufaranga buraho ubusabusa ubusabusa abantu barimo barica abandi abantu barimo umuntu urapostinga nka video akabaza umuntu ukabona yakomanutse yagututse ukabona ukuntu aremerewe ukabona ukuntu afite ibibazo ukabona ukuntu yafashe amafaranga ye agakoresha internet yaje kugutuka mamona afite ibibazo baba na afite ibibazo be Imani borohereze. Iborohereze. Imani borohereze. Imani borohereze kuko namwe nago mamumeze neza by the way. Ngewe rwose abantu bavuga nayo cyangwa abantu bankorera ibintu bibi rwose ndagira ngo mbabwire ko ngiye mbasabira umugisha ku Mana. Imani borohereze. Imani gibagirira neza. Imani bahu rukundo. Rubahe yego. Dusengere. Dusengere dusoze ikiganiro tuzakomeza mu biganiro byacu by'ubutaha. Mana yacu mana nyiri imbaraga mana nyiri ubugingo. Mana nyiri urushobozi. Mana nyiri ukibahiro. Turagusabye ndabizure nyimbaraga ronyeshoje gushakira tegeka kikabavuga bigakunda mana yanjye. Nyamamvu nje imbere ngo ngusabe nyagasani ufashe yago yongera atera imbere nkuko yarahoze mbere. Amen. Ababi baraje baramwataka mwibira cano ariko kuri imbaraga ronyeshoje mu gara mu biganza. Atugusabye ngo abantu bose nyagasani bashyiremwe ibitekerezo byo kureba yago TV show nyagasani. Amen. Nyamamvu nje ngusabe imbere ya nyagasani ufashe samu gakirugumye mu himbaraga. Yo gufasha abana nkatwe twese nyagasani. Amen. Nyamamvu ufashe buri mwe wese. Ufashe imfubyi ufashe babaye nyagasani. Ushonje muhaze nkuko umwana wa yahagije abandi 5000 nawo haze bari kuri no sinyagasani bari kuri no sinibo bace kurenza b'Imana abo umwana wa yahagije nyagasani n'abantu tuje imbere ya nyagasani ati umfashe n'ubabare ibyanjye byose nagukore nyagasani nimba ndi umunyabyaha nyagasani umfashe ndadurimba ngo namuri kuri dashino mwakire mu bawe nyagasani kandi asa ndabizi kuri dushinisha ryanjye ruza kuri yumva nyagasani ndagusanya mu izina rya Yesu Kristo amen wakoze cyane Fabrice Imani gumugisha asigaye ni ku ruhande twikinira kabiari Nana gutema kano yenwe mere fresh. Sa. Amen.